Umuntu witwa Mitsutsu wa musore, ibyashobokaga abavandimwe n'inshuti mwarabikoze, mwagize neza. Ariko uyu muhungu njya nibuka avuga ko yagurishije channel ye yakiniragaho, Agurisha moto. Ayiwe. agurisha moto, agurisha ibintu Kandi byose. Yatangiye ari umumotari n'ubundi. Yaje ari umwana wishakisha kugeza ubwo agize icyo atunga. Ageraho. Banyarwanda rero, inshuti, bavandimwe, abo basangiye umwuga, abafite aho mumuzi ndetse n'abadukurikira, ya code niba muyibuka. Ya, ni nimero, yari nimero, ntabwo ari Niba code. ari nomero Nta ye. kibazo. Muze kuyireba, bari ku buhanga bw'ibyuma, mumfashe muyirebe, muyishyire kuri aka kavidewo, noneho tumugurire moto ya Sipiro. Sipiro dutangize, okay. Noneho channel yo, Turabitangije. Channel uwayo yayigurishije nasanga yamwunguraho make, Nayo tuyimugure. Tuyigure agaruke mu Tuyimusubize. kazi, kuko umuvandimwe yagiye. Uriya muhungu rero akwiye kongera akadushimisha nk'ubu akantu k'icyatanu. N'ubu nubwo nagakubita amaso ndaseka amarira akaza, kandi iyo ndimo guseka nkarira, mu mutwe hari biba biruhuka. Ubwo Kongera Mama dushyigikire rwa Gasabo TV, mutangije igikorwa cyo kuremera Ntabwo dutangije Mitsutsu. igikorwa. Eh. Ngewe ndasabye Urasabye. abumva bishoboka babikore. Buri wese Kandi arebe mu uko mutima abigenza. ukunze, uwumva utabikunze ubireke.